Bamwe mu bakozi bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro muri kompanyi ya CMK ikorera mu murenge wa Gitoki akarere ka Gatsibo bavuga ko bangayikishijwe no gukora badafite ubwishingizi bw'ubuzima, ibintu bavuga ko bishyira ubuzima bwabo mu kaga igihe bagize impanuka bakiri mu kazi. Aba bakozi basobanura ko hari abakorera muri ibi birombe badafite ubwishingizi, bityo iyo habaye impanuka uvunitse cyangwa uwabuze ubuzima atabona ubufasha bukwiye ndetse n'imiryango yabo ntihabwe impozamarira. Ubuyobozi bw'akarere ka Gatsibo buvuga ko bidakwiye ko kompanyi ikoresha abakozi badafite ubwishingizi. Bugaragaza ko buri sosiyete ihabwa uruhushya rwo gucukura amabuye y'agaciro iba igomba kubanza kuzuza ibisabwa n'amategeko, ahari no guha abakozi ubwishingizi. Itegeko rigenga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro na kariyeri mu Rwanda risaba abakoresha kubahiriza amategeko agenga umurimo, harimo no kurinda ubuzima n'umutekano by'abakozi. Riteganya kandi ibihano bikomeye ku bantu cyangwa ibigo bikora ibikorwa by'ubucukuzi binyuranyije n'amategeko, birimo igifungo n'amande agera kuri miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda.